Ntabwo nakubana wa mugore we rwose. Wambabariye wa mugabo, wambabariye ni ukuri, mbabara ngusabye imbabazi. Kumubwira, sibyo? Mbabara ni ukuri, ndapfukamye nsabye Reka nkubwire. imbabazi, wambabariye tukagumana hano. Wapfukama utapfukama, ntabwo ugomba kuguma hano, sibyo? Uze ngo genda mutere kujya murahagukira ku bagore, mwarariye utwanyu neza. Ako se mwana. Ndavuze ngo genda, ntabwo Ntabwo nakubana wa mugore we rwose. Wambabariye wa mugabo, wambabariye ni ukuri, mbabara ngusabye imbabazi. Kumubwira, sibyo? Mbabara ni ukuri, ndapfukamye nsabye Reka nkubwire. imbabazi, wambabariye tukagumana hano. Wapfukama utapfukama, ntabwo ugomba kuguma hano, sibyo? Uri kumva? Kuva nagushaka nta kintu na kimwe najya, ahubwo ni umwaka gusa. Ibyo byose ni ibibazo gusa. Nese ubu ni njye waguteye umwaka uhana? Ubundi bisa nkaho iwe waneye umwaka, nese ubundi wavuga ko ari iki? Eh? Reka nkubwire rero, guma ahangaha, sibyo? Ngenda agiye, ninjyana amahirwe nzabona n'undi mugore utameze nkawe, sibyo? Uri kumva? Gukomeza ngira umugore umeze nkawe ni ikibazo rwose. Sha, n'ubundi yagenza n'umugore mwiza utameze nkawe, ubundi abagore nkawe mwaragize. Aranze aragiye, nagende. Mana, urabizi ko uriya mugabo ntacyo ntamukoreye, nta makosa nishinja. Uzambabarire, uzamuhe umugisha, uzandindire muri ubu buzima. Mana, ndakwinginze, ariko nanjye ngomba gukora uko nshoboye kose ku buryo nubwo yazasubiza amaso inyuma akazasanga hari icyo nagezeho. Mana, uzabimfashemo. Shima sinabona icyo ngutanga, imirimo yawe iranezeza, kubw'ibyo wankoreye. Mana, zamuye ishimwe ryanjye rivuye ku mutima wanjye kubw'imirimo wankoreye, uri Imana y'igitangaza. Iyo nibutse ukuntu umugabo wanjye yantaye, kambwira se ashoboye kubana n'umugore w'umukene, kambwira ngo ni njye wamuteye umwaka. Mana, iyo mbyibutse nkuzamurira ishimwe, kandi ujye wibuka, Mana, riba rivuye ku mutima wanjye, niyo mpamvu ngushimiriye muri uyu mwanya. Iyo nibutse amagambo yasize ambwiye. Sha, n'ubundi yagenza n'umugore mwiza utameze nkawe, ubundi abagore nkawe mwaragize. Kumubwira, sibyo? Mbabara ni ukuri, ndapfukamye nsabye Reka nkubwire. imbabazi, wambabariye tukagumana hano. Wapfukama utapfukama, ntabwo ugomba kuguma hano, sibyo? Uri kumva? Kuva nagushaka nta kintu na kimwe najya, ahubwo ni umwaka gusa. Ibyo byose ni ibibazo gusa. Nese ubu ni njye waguteye umwaka uhana? Ubundi bisa nkaho iwe waneye umwaka, nese ubundi wavuga ko ari iki? Kuko uyu mugabo aramutse agarutse, cyangwa se imyaka ishize ubundi aracyariho, ariko aramutse agarutse ntabwo nzi ukuntu byagenda nanjye gusa namwakira. Mana, ntabwo nzi nanjye ukuntu nabyifata, ariko kumwakira, Mana, uwo mutima ntawo mfite. Ah, buriya nawe umugani yabonye undi mugore mwiza, ntawamenya. Gusa warakoze. Mwiriwe. Ego. Meze se? Meze neza. Amakuru. Cyane meza tu. Nakwicaye imbere agatebe. Meze neza. Neza neza neza. Umva rero, nkuzaniye amakuru atari Zana iyi nkuru itariho ivumbi. itariho ivumbi. Hari agasore wabonye se kari kuguteretara kagiye kugushyira mu mago? Kagiye ku uzi nkubwire ngo iki? Kadahura. Ntako ntako. Ntako. Ubwo aya andi makuru waba unzaniye yaba ameze gutera? Njye nkuzaniye amakuru, urumva uyakira uko uyashaka. Ni amakuru y'umugabo wawe. Umugabo wanjye se? Njye ngira umugabo uko ubizi? Nta mugabo mwabanyeho. Eee. Ndamwibutse. Wivuga ngo uramwibutse, vuga uramuzi. Ndamuzi, ndamufite. Umugabo wawe mana ntabwo nzi uko yagiye, ariko asigaye ari umukarani wo mu mujyi. Iye? Asigaye ari umukarani wo mu mujyi. Umukarani? Umukarani. Umukarani? Ehehe. Ntabwo byashoboka. Umukarani, umva, umukarani. Oya. Ipantaro noneho mana we. Ubwo akaba umukarani, agakora akazi k'ubukarani? Umupira, yewe we. Ariko uje kugira wumva amagambo aramvamo. Akuviramo iki? Wakwemera ukuri? Ndabizi. Emera ukuri. Ntabwo byashoboka. Aho buzakera azatoragura amashashi, unamubonye wajya yatoraguye amashashi. Sore, uri kumbeshya. Njye sinjya mbesha, njye baranzi. Waramubonye mu mujyi? Rimwe se. Sha, ubu ndakeka ndumva ngewe ku bwanjye, bitewe n'ukuntu yagiye, numva yarabaye nk'umuntu w'umukire ufite imodoka, ufite amazu meza. Sha, naho kumbwira ngo ni umukarani, ntabwo napfa kubyumva pe. Cyo temera, umva, umukarani navamo ubukarani, umenye ko azatoragura amashashi. Ipantaro yo yonyine yambaye, reba, ntabwo wakeka ko ari uwo mwabanye. Nta Oya. Ehehe, umva rero wa mugore we, icyiza nakubwira, urumva, mwitege kuko agiye kugaruka, nta n'ikizakura ko yabaye umugabo wawe. Mwitege. Bagira gute? Agiye kugaruka. Ariko nagaruka azajya kwa nyina. Yaje kwa nyina se cyakura ko yabaye umugabo wawe? Mwitege, araje. Yego, yabaye. Araje. Yego, yabaye umugabo wanjye, ariko ubu ntabwo akiri umugabo wanjye, kuko ndakeka imyaka 10 ishize ni myinshi. Ehe, ni 10 na 20, baragendaga bakagaruka. Araje, araje. Haraje, aje kwa Betisi cyangwa n'ahandi yaba agiye? Ubwo sha. Yewe, izo nzozi niba yanazirotaga, yewe azimire. Ntazazirotora. Araje, araje. Azazirote ariko Araje. ntazazirotora. Beti ntayo wigira nta niyo yayo, araje. Suzabibona. Araje. Nzi icyo hano haba intambara. Intambara muri ntacyakura ko ari umugabo, araje, araje Beti, araje Beti. Ndakeka inkuru yari imuzaniye ari izo ngizo, ariko umwitege kandi nigendeye ni uko. Ewe, ni munahuru uzamubwira ati ibyo ntuzabikora. Ehehe, uraje umwibonere, araje. Sawa, bye. Wowe byakira. Baba, ndabizi cyane. Bona injura amanza gutora tora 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 cyangwa ndetse binini. Je narangije no kwicura. Tora. Umwe mucora iyanyu. Oya, twakina abo hano turakina gutya. Guca si iyi. Ntabwo vuba. Iyi imbwa niyo irakina abantu mbanga. Ariko ubundi umuntu azakina afite inzara, umbwira garakera amenya akina ibiki. Arakina ibiki? Umwe naje gushaka. Ebara kiri ku bitanda misha kiri kwarura amabuye. Ebara amasambusa. Amashambusha niko garaje gushaka ibirayi. Cyane. Ibirayi. Nandi kwikangama ibirayi, shawe inzara iranyishe. Umwe naje gushaka amabuye, sese turakoresha. Dore ngiye gaga. Je nabibonye. Nakingora. Kanishakira utubuye ndi kubona byabo. Naba ngaba nibashaka utwabo. Mwe mushaka ibidasa n'ibyabo. Bazakinishaga ibisa. Mushaka ibirori. Nsigare ndi kwibarira ahantu urakina rero mwebwe mwe murashaka. Je narangije gushaka utwanje. Natubonye, namwe mwatubona mwawe. Natubonye. Nshobora muza dutangira. Bose bazi ko babizanye sika. Nta kintu. Nyine. Kina nawe nyine kina. Harakina umwe, harakina umwe. Twakina do. Ntakintu, ntabwo nakina. Utagukina. Kwanza natwo nta nashaka. Nanjye nakinze ukuntu kimwe. Tuzi ko cyakinye twinshi. Nanjye nakinye. Kora amatwi. Je nakinya. Itondere njyewe. Nariyereka mbahanuka. Kandi niba navuga ibintu birimo akavuna nzongera gukinana nawe. Reba, ubwo se ubwo wajya gute? Wabisaranganyije uragira guca. Niba navuga gukinana nawe. Ah. Shagaho rero. Mwari. Ah, gusa sinje. Reba biti bya. Amakuru. Neza. Meze neza. Yitumeze neza. Komera cyane. Mbona umuntu ari gusuhuza akagwara. Buriya wasanga agiye kutubwira ngo buriya wasanga agiye kutubwira ngo turashonje agiye kutugurira imbada. Yesu uri kubona yakugorera imbada yarakubiswe ajyana imvura iri Sha kugwa. mu cyo mbashakira mu magambo. Wa mama hano arahari. Wa mama hano arahari. Mukwanda. Uwo ndi uba hano nyine. Umugore wawe? Yego. Ewo, zigira nyine. Bana we. Maze ewo. Yaguze ni. Kera ariko Kugira Kugira umupira ugwambara nigwo gukwambaye. Umupira nigwo gukwambaye agasuzuma. Wajya yibogagaho. Uzana no gutukana nabwo ni jenda namurenge. Wabinsubije iki? Ndagira gutukana gucu. Nakubaje rata ni he? Ayimukiye. Yaguze inzu hara. Ko mwako baraguzwaga cyane. Rwamasirabo nawe wayiguze. Kibaraguzwaga cyane. Asigaye yarakize. Umva byose arafite. Nta kintu atafite. N'amakara afite. Amafaranga yakuye hera. Yaguze n'inka. None se twajya mu kanyaka wimukiye. Wakwereka ni 10,000. 10,000. Banza tujye kubikorera. Zana 1000. Urukona ngo afite 10,000. Yararabye. Wagira yibogagaho. Urashaka angahe? Turashaka nje amakiro 10,000 abana abana ntabwo bahazi. 10,000. Kugira unyereke ahantu. Akoshe uzingara hazi. Kandi njyewe 10,000. hazi. 10,000 gusa kuko njewe ubu tugenda ubane nawe amakanu mushake muzayagurishe nje ibyo ntabwo bindeba. Urashaka 10,000 ukuntu bingana n'ibyo uri kuvuga? 10,000. Mubaze. 10,000. Mubaze. Aho yari gutumaze gukorera ngaho. Akoresha nabuze nayo itike ngeze nanje n'amaguru. Niko ari uko kuza icyo kizakora. Uko kuzana amaguru kwawe ntabwo bindeba. Mbwira nimba uri bundangire ku busa cyane. Ntabwo nakurangira ku idini. Reba wajya yibogagaho, reba wajya yibogagaho we muntu w'umugabo. Sha mundangire mwana. Umva sinakubwiye. Je ntabwo nakorera ubusa. Wabonye mbunda ari gukorera Yambaye rinda vunja. Yambaye rinda vunja. Igiceri cya kera nyibone. Nje kunuma ni ukuma 100. Kuko ikorera amabuye. Ni ukuma amafaranga. Barakukisha n'abajya. Nzari barate. Ratoya. Jana nabo ngabo. Cyangwa kubita. Yambaye rinda vunja. Ariko ceceka jane nabo. Ceceka jane nabo. Ceceka cyangwa kubita. Mugende nje ntabwo nkorera ubusa. Uragenda. Uragenda. 100 nawe. Mugende. Adatuye. Tugenda. Yambaye rinda Aho mugiye vunja. murazi cyo ntabwo muhazi. Barahazi genda mugende ariko. Barahazi. Mugende. Barahazi. Nabibwamo. Uzambaze ndikadara ntabwo nkorera ubusa. Ntabwo twakorera ubusa. Twe dukorera ubusa. Vuba ko twikomerezaga. Hajya byari. Njyewe nkoreraga ubusa nk'umurozi. Ubwo wowe urafata tuno twatsi. Fata utwatsi nje mfata amabuye. Nje nkakorera ubusa. Uzi? Ziranimbwa ziracyari. Yaraje ari guteta Ya mwana sebukenyeri baranzi ewa. Nari nzi ko afite n'amafaranga ngo noje ni ubusa. Uriho yaguze nawe. Mbonye. Sawa bwarimo. Abaye umukire. Sa nacyo murakoze mwana kundangira nacyo nzababwira kandi. Usiganje ndajyana hakiri umaye. Gera uko ubigenza nyana wa muntu yigendera. Ntacyo nzagura akantu ejo bundi reka nzagura akantu. Sibyo? Iyo nzaza kubirebera sibyo? Sibyo? Uzadusanga aho dukuye. Nta kibazo. Cyangwa mugende. Kandi mwirukanke. Nyana ushaka ugenda. yawe ko tutabamenye? Si aka kanya urayizi? Ngaho wirengagiza se ahantu hose. Iyo haciye igihe gito nta kanya. Ciye igihe gitoya uri wahe nyine ko ntakumenye, ubona isura yawe ari bwa mbere nkubonye. Si ndavuga ngo iki, nahoze ndi umugabo wawe. Nahoze ndi umugabo, ko n'ubundi nta cyaha. Ngo ntabwo ndi kumva neza. Umugabo wa Beti, wowe mu myaka ingahe ishize ubwo? Ntabwo ndi kwibuka neza. Nahoze ndi umugabo wawe, nahoze ndi umugabo wawe, ukabivuga ukanabisubiramo rimwe, kabiri, gatatu. Ese nta cyatuma nabivuzwa, kuko ntabwo iyo myaka ntabwo nkiyibuka, ni ukuri, sibyo? Kuri gusutasuta wigira imbere, wigira imbere. Erega nagarutse rwose, mukuru. Ugarutse gukora iki? Hari ikintu wibagiriwe ino? Ese ubwo ahubwo ko wize, hari icyo nagize, hari icyo nasize nkoze kibi? Ntacyo wasize ukoze kibi. Ntabwo hari ikintu nakoze kibi koko, ubwo njyewe no mu rugo. Please. Garukira. Gusa. Garukiraho bitaba ibindi bindi, sibyo? Ariko wahinduwe n'iki? Hano ni iwanjye, uri kubyumva? Aho wansize si uhazi? Uko wansize si ukuzi? Ndakuzi. Aho wansize si uhazi? Aha ni iwawe. Twashobora kuba wanaketse wenda ko inzu twasize wayigurishije ukaza kugura amenyo. Wowe wagiraga inzu, si wansize iwanyu mu gikari kwa nyoko, si ho twabaga? Uko navuyemo urakuzi? Byagenze biteretse uretse kubeshya. Ubwo uramingaminze, wagiye uri kwiyumva nk'umugabo w'ibogari, wumva urenze kuri Beti, umbwira ko ntari umugore, ko naguteye umwaku. Ubwo abagabo menye mutera umwaku kweri. Uzi ko buriya nari mu muyobo wo gukomeza kubana nawe, buriya uzi ko kuva wagenda nibwo nagize ubuzima bwiza, nk'ubwo buriya nabonye ko ari wowe unatera umwaku. Erega bwo uvuga batarabona, ni ukuri, mukunzi wanjye, kandi ntabwo nakubwiye. Umukunzi wawe, umukunzi wanjye. Ibyo nakubwiye byose byirengagiza, ni ukuri, sibyo? Kuko ndacyagukunda cyane. Uracyankunda, njye ntabwo nkigukunda, wabyumvise? Ntabwo nkigukunda. Byagenze bite se? Uri kumva ukeneye urukundo muri aka kanya? Cyane rwose, ko nacyo cyanzanye. Wazanwe n'urukundo? Urukundo ngukunda rero rwatumye ngaruka. Ibyo navuze wabyumvise? Ntabwo wabyumvise. Urazanye urukundo, wagiye wambaye neza, ugarutse wambaye ibishwambagara, uhetse ibage, ugarutse na nzaruhahira uvuye guhaha. Avuze ko ari ubukene bwanjye se nka. Ariko urabizi n'ikindi, nakoroheye mu masegonda 2 mbone ibirenge byarebye iriya hirya. Si uko kubyo wabinkora. Uri kumva? Ntabwo uri kumva ibiganiro. Ndavuze ngo subira iyo wari wararindagiriye, uzagenda urindagire y'ubundi, sinyigukeneye. Uze ngo genda mutere kujya murahagukira ku bagore mwarariye utwanyu neza. Ndavuze ngo genda, ntabwo ntaragukozaho inkoni, niyo mpamvu amenya.